Semana, ariko semana, ariko semana. Nushaka boyfriend azaze mu myaka 4. Ubundi se Ubundi se yabaza gukora iki? Ya nese na boyfriend ndamukeneye se, nkeneye kuguma ndi single njyewe nibwo naremwe. Single se ni ukuvuga iki? Miki simari Miki. Ubuze reka ngende. Nzakundana na Kate. Agameruka asohora videwo 9 ku munsi, asigaye asohora videwo 2. 2. Byagenze gute? Ntabwo akijya ahantu ntabwo ugiporomotinga tubimenye. Ibintu byayo. Ibintu byo kuvuga ngo ntabwo ugomba gukora wirirwa wicaye iruhande rwa Miki, ntabwo tuzabyemera. Ndakora se abuzwa? Ariko reka mbabwire, man, njye reka mbabwire impamvu tuvuze icyo kintu. Nk'ubu nkanjye mbere ntarakundana na Olga, ebana, We reba kuri uyu speech kuri speech nari uwa mbere muri We iki nurebe gihugu. Comment, nurebe comment, zihorere. Ariko aho twivugire. twakundaniye nanjye Ariko wabonye ukuntu TikTok ya Derek yasubiye hasi, man? Rega ntabwo waba ufite urukundo. Ntushobora gukora ibintu bibiri icyarimwe ngo bikunde. Umva nkubwire, ikintu cyananiye imirimo ibiri ni impyisi, twe turi abantu. Hey. Uzi ko bagamba ngo Uriya mugani ntabwo ari we, man. Miki, nakubonye sha. Yego. Oya, ntabwo ari we aga wori. Niyo, Umva. niyo ngiyo. Kesidora niyi ngiyi arimo. Niyo ngiyo radi. None se ko twe dufite video imwe yonyine? Undi ariyo yiyi n'ubundi. Yesu we! Baba. Mbega mubyara yayihutishije. w'umuntu. Yayihutishije, ayiwe, ayiwe, ayiwe! Noneho Mikari yari yapfuye no Ahubwo reka kuva. mbabaze, si bwo bwa mbere mubonye aga aba romantique. Aga twahuriye ahantu amazi se ko wicaye hano ngewe ngo hari umuntu negereza, ariko nkabona ntabwo ariyo wahaganze, nkabona Aga nibwo bwa mbere kuva namumenya mubonye ari romantique. Oya, urukundo rwe rwari rutaraza, urukundo rwe rwari rutaraza, man. Ubundi umujene niyo mwahurira, tujya duhurira ahantu nashatse kuvuga, aba ari sérieux, adashaka kuvuga, ubona nyine ebana ari umurakare. Abasigo batangiye kuduhura, turabigenza. Muri iki kiganiro. Bigenze bite? Ngewe ikintu, reka mbabwire ikintu ngewe nakundiye couple, nako umubyara wawe, uri kumva, ni ukuntu akwisanzuraho kandi nyine akakwereka ko akuri hafi no mu bihe bikomeye. Uri uwo niwe bita mubyara w'umuntu ubundi mu buzima busanzwe. Sofi. Yo. Bite, chéri? Gende gake. Nihe aga aga. Ese we. Ese we, murakoze. Shyira promoter kuri video. Ntabwo yakongera kujyaho ubu ngubu, afite ikibazo. Yahise arwara depression. Uriya mutipe ni na muremure, man. Ongera gato ujyane hirya. Wa mutipe ni na muremure, ndagapfa. Niki? Ikintu cyo maze kubona mikaza ubwenge, turahubutse. Yanjye baba bari kumpamagarira pe. Wajya ushyiramo akadege hanyuma ukajya kuri wifi tugakora akazi nk'uko Ganira bisanzwe. n'umukire muri phone ya kabiri. Eh? Mukara ntabwo nari nkazi. Uri kuri kodinga? Inde se kandi? Wowe. Kuri coding. Soti we ntabwo wari kodinga, ndabizi. Hano reka turebe ko nyita Cedric, yitwa nyita Cedric. Nese umuntu ari kodingira Imana ngo nifatire kino kiganiro ko cyaryoshye? Yakodinga wenda Miki yaduha n'amakuru, umugani dore yarabuze. Ubundi se kino kiganiro baraje bagidutemo mu kanya. Niki? Karame. Watetse icyayi ko imbeho inyishe kandi ndi hafi aho? Ah. Iwanjye kirahura, urabizi. Icyo nakubwira wowe, man, wowe na cya indirimbo waririmbye yo ntabwo yakumvikana, ndaga. Yo. Ngiye kuza mbabwire bakigutekere se. Kandi umva ngo nta nubwo gihari. Oya, bahita bagiteka se, si kuri gaze? Reka mbe hano habore, ndahita nkuvugisha. Umva Miki. Miki, ndasanga nagiye. Miki. Ugiye kujya ese? Ngiye kujya kwa Rujama, ah. Kwa Rujama, sizi isaha arakora. Eh.